myinshi mu mibumbe igaragiye izuba niryikomoraho ingufu. Gusa haherutse kugaragara ifoto itarasobanutse y'izuba riseka. Gusa ibigaragara nko guseka n'ibiziga binini by'umukara bita coronal holes, ndetse ibi birasanzwe cyane kuzuba. Coronal holes ni bicaho igice cy'inyuma wakwita igifubiko cy'izuba dusanga gifite ubushyuhe buke ugiranyije n'ibindi. Gusa utagira ngo wenda aba hashyushye buhoro ku buryo wahaba, kuko n'ikinyuranyo cya dogere nkeya gusa. Ibi bice biba bisa nk'ibishyushye gake ugiranyije n'ibindi, usanga byemerera imiyaga iba kuzuba guhita iva imbere mu zuba igasohoka ijya hanze. Ni imiyaga ishobora guhuha ku muvuduko w'ibirometero miliyoni 1,400,000 ku isaha. Imbaraga za rukuruzi z'isi ziturinda kwibasirwa n'izi nkubi z'imiyaga ituruka kuzuba, aho twazita nk'ingabo zidukingira. Bitabaye ibyo, twashya tugakongoka. Igihe cyose uzabona ifoto y'izuba risa nk'iriseka, ntuzagire ngo ni amafoto bagerageje guhimba mu bundi buryo bakoresheje gahunda za mudasobwa nka Photoshop n'izindi zitandukanye. Nibyo bibaho bitewe n'ibice by'izuba uko birutanwa mu bushyuhe. Iyo ufotoye bitanga ishusho runaka, iyo shusho abantu tukayibona mu buryo butandukanye. Ibi ngibi ni gutegereza neza, wibuke ko bijya biba no ku nyenyeri, ugasanga zakoze nk'ishusho nk'iyishapure, igikombe cyo kunyweramo, cyangwa se ishusho y'inyamaswa runaka. Ugasanga inyenyeri zakoze nk'ishusho y'inka cyangwa simbwa, bitewe naho ureba herereye.